nanone intumwa y'Imana iravuga iti hadith Abi Huraira قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك الفرات أن يحسر عن كنز من ذهب. ibyo ni nanone intumwa y'Imana yagiye ivuga mu bizaranga ibihe bya nyuma n'ibizabaho. Intumwa y'Imana iravuga iti ntabwo biri kera cyane kuba umugezi wa Furat. Umugezi wa Furat ni uriya mugezi uri muri Iraq na za Ntuza ugenda ukagera ngo no muri za Jordan. Uyu mugezi intumwa y'Imana yawuvuze imigezi ibiri. Intumwa y'Imana hari imigezi ibiri yabonye mu ijuru ivuga ngo ifite isoko ku isi, ifite isoko iva mu ijuru kandi iri ku isi. Baramubaza ati iyo migezi ni ya Rasulullah? Iravuga iti Anilu wal Furat. Nili yingi mubona na Furat. Niyo mpamvu muzumva kuri isi hari abantu banigana kugira ngo aribo bagira ububasha kuri imigezi ibiri, Anili wal Furat. Kubera kwanza isoko yaho imigezi iva, no kubera byinshi cyane ku mugezi. Niba umugezi uva mu ijuru urimo byinshi, noneho Furat yo intumwa y'Imana yaravuze ngo ntabwo biri kera cyane. Furat igasa nkaho itangira gukama kugeza ubwo umutungo uri muri Furat wa zahabu harera nk'ikama ka gasozi kajye hejuru. Abazajya kunigana hariya bashaka zahabu bazahasiga imitwe. Uriko abantu bakunda zahabu nayo bana umusozi wose muri Furat. Intumwa y'Imana ntabwo yavugaga ibintu bya ivivi, cyo yavuze niko kiri. Ubwo sinzi impamvu batarajyayo ngo banayishakishe mu butaka bwa kuko intumwa y'Imana yushiku al-Furatu an yahsira an kanzi min dhahabin faman hadarahu fala yakhudh minhu shay'a. Ariko intumwa y'Imana igira inama abantu tuzahegera nyamara ntazatinyuke kwafataho ikintu. Uzajya ugifata usange hari abandi bakirekereje bakurangiza ivo mu Arabuguzaze. Umugezi uragenda ukanyura za Uganda, ukagenda ukanyura muri Sudani, ukagera muri Ethiopia, ukagenda ukajya Misiri batunzwe na Nili kamye. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwahagarara Misiri. Niyo mpamvu na diplomasi yaba hanini cyane ntibashobora kuganira begiye kuvugamo ikibazo cya Nili. Ikibazo gikomeye Nili ku gihe cya Umar ibn Khattab yigeze gusa nkaho nk'ikama cyangwa se gutya. Umar mu ngendo ze yaragiye gusura abayisilamu Misiri, ahageze baramubwira ati rero twebwe iyo Nili twabonaga yazanye ibibazo, kandi urabona niyo dukoresha duhinga tugera dute, twatangaga igitambo cy'umuntu tukanagamo. Umar we niba yaranditse akantu gato kakandiko gusa, niba ari akandiko aragafata kanditsemo ngo yewe Nili, niba utemba ku bubasha bwawe ntutembe, ariko niba utemba ku bubasha bw'Imana wowe ugomba gutemba. Wowe tayari Nili subira nk'uko yari imeze. Abantu bari bafite icyizere kuri Nyagasani subhanahu wa ta'ala, bafite kabul. Nicyo basabye badasaba kabiri, abadan badasaba kabiri.